mu nyigisho zitwereka agakiza nk'umugambi w'Imana kuri mwene muntu. Umugambi wabayeho mbere tutarabaho, umugambi ukabaho mbere y'uko umuntu abaho, ukabaho mbere y'uko umuntu acumura, umuntu akagwa, ariko ngo Imana yari izi amahitamo umuntu azafata. Niyo mpamvu umugambi w'Imana wakomeje ntufeyiringire hagati mu gihe kibi kigoramye cyane isi n'umuntu bari barimo, ahubwo umwijima uko warushagaho kuba mwinshi niko Imana yarushagaho kurinda umugambi wayo kugera ku mpera y'ibihe binyuze muri Kristo Yesu. So twabonye rero ko Kristo ariwe message yacu twahawe. Niyo mpamvu hano tutaganira inkuru z'ubuzima bwacu bwa buri munsi, ntabwo tujya tuganira amateka yacu ngo twivuge isekuruza tugabirane inka bya kinyarwanda, ahubwo tuvuga Yesu wenyine, kuko Yesu niwe funguro rizima twahawe gusangira ngo turigabane. Bibiliya yacu rero yuzuyemo Yesu, yuzuyemo umurimo w'Imana, umurimo w'Imana wo guha umuntu ubuzima bwayo, niwo twita agakiza, salvation, soteria. Uyu munsi ndashaka ko dusengana aho uri hose, uhamye aya magambo uyavanye ku mutima, usenga uvuge ngo ndagushima Data kuko wasubije ikibazo cyanjye, ikibazo cy'umuntu cyo kumuha umucunguzi ukamukura mu rupfu ukamugeza mu bugingo bwawe. Byasabye ko ubumana bwawe buhurira n'ubumuntu mu muntu umwe kugira ngo uwo muntu azanira abantu bose gukiranuka kwe. Haleluya! Uyu munsi uri umukiranutsi, ubwira Imana ngo ndi umukiranutsi, bitanturutseho ahubwo biturutse ku mirimo myiza, biturutse ku mirimo myiza ya Yesu Kristo, atari imirimo myiza yanjye. Ntabwo byaturutse ku gisekuruza cyiza navutsemo, ntabwo byaturutse ku gukiranuka kwanjye, ahubwo byaturutse kuko gukiranuka mfite uyu munsi ni ugukiranuka kwaturutse mu buzima bw'Imana budashira, ubuzima bw'iteka, ubuzima nahawe n'umuhuza w'abantu n'Imana, bamwita Yesu Kristo. Haleluya! Ni Imana yahindutse umuntu, ni Kristo Yesu wabanje ngo kugira kamero nk'ak'Imana, ariko ntabwo yatekereje yuko kubana n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa. Imana ishimwe, ngo yisize ubusa, yambara akamero k'imbata, agira ishusho y'umuntu, ngo amaze kuboneka afite ishusho y'umuntu ngo yicisha bugufi, kabiri ngo araganduka, gatatu ngo ntiyanga no gupfa ndetse urupfu rwo ku musaraba. Imana ishimwe cyane. Haleluya! Ngo nicyo cyatumye Imana imushyira hejuru cyane, ikamuha izina risumba ayandi mazina yose, ngo kugira ngo amavi yose apfukame mu izina rya Yesu, ari ay'ibyo mu ijuru, ari ay'ibyo mu isi, ari ay'ibyo munsi y'isi, ngo indimi zose uyu munsi zihamye yuko Yesu Kristo ari Uwiteka, ngo kugira ngo Imana Data wa twese himbazwe. Glory, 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 glory. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ubuzima bukomeje kuturyohera, bukomeje kunurira, umugani w'umurundi. Haleluya! Uyu munsi rero ndashaka gusoza iminsi nahawe na pasiteri wacu kubwiriza muri iki cyumweru. Nawe yarahezagiwe cyane, ni umugisha hagati muri twe. Mukore kuri izi emoji ziriho, mumukubitira amashyi mu izina rya Yesu. Dore ni wihaye wa mbere, mumukubitira amashyi rwose, muyamuhereze. We honor you, man of God. Keep being faithful to the message of the gospel, brother. Glory to God. Hallelujah, hallelujah. Wow! Ejo rero nababwiye ko icyabaye nyuma y'uko Adamu acumuye atari ukwicwa n'Imana umucamanza bari mu isi, ahubwo icyo Imana yamweretse cya mbere ni urukundo yahise imuhereza direct. Urukundo rwatangiye rumukorera ibyo yari akeneye byose. Icyo kikwereka iki rero? Icyo kikwereka ko urukundo Imana ikunda umunyabyaha kuva kera rwari ruhari, kuko muri yo uko waba uri kose iragukunda ititaye kuwuriwe, ahubwo igukunda yitaye ku kiri cyo kuwiriyo. Ni Imana y'urukundo rero. Imana yari izi ko icyo umuntu akeneye kugira ngo agaruke mu bushake bwayo cyangwa se mu busabane bwayo, nta kindi cyabimuha, nta cyaremwe na kimwe cyabimuha, nta gitambo na kimwe cyo mu isi cyamucungura keretse yo yonyine ubwayo. Nayo yagombaga kugira gute? Kwitambaho igitambo gishobora gukura Adamu mu bubata. Niyo mpamvu
ijambo rya mbere Imana yabwiye Satani, tugiye kurireba, mwe muzana iryo jambo, Itangiriro 3:15. Itangiriro 3:15. Imana ijambo rya mbere yabwiye Satani umuntu amaze gucumura ryari isezerano rya incarnation. Cyangwa se ko ibyo umuntu asenye Imana izabyiyubakira y'ubwayo inyuze mu kuba umuntu. Nicyo twita incarnation. Incarnation ni Imana guhinduka umuntu. Niko cyanditswe kitaraza, reka mbe nsoma. Cyanditswe ngo nzashyira urwango hagati yawe n'umuntu, nzashyira urwango hagati yawe n'uyu mugore, no hagati y'urubyaro rwawe n'urwe, ruzagukomeretsa umutwe nawe uzarukomeretsa agatsinsino. Reka twige ijambo kurindi mu yagize iri sezerano. Bene da, biratangaje cyane ukuntu isezerano ry'Imana warihawe wa mbere ari Satani. Ariko birimo ubusobanuro nabyo, nuko iryo sezerano ririmo inyungu z'umuntu, ariko kuri Satani rikamuzanira icyo twita total defeat, rikamudefitinga burundu. Icya mbere rero ngo nzashyira urwango hagati yawe n'uyu mugore. Ibi bisobanuye iki? Ibi bisobanuye ubwanzi hagati ya Satani n'umugore. Byaragaragaye mu mateka y'isi, n'ubwanzi bukomeye cyane. Umugore yarahemukiwe cyane, ahemukirwa na Satani, aragurishwa, akajya agurishwa nk'ibicuruzwa. Umugore yabaye abused, umugore yabaye victime y'icyaha kurusha umugabo. Reka ariko mbivuga, ibi byose bibaye mu miryango ni nyirakanaka wabizanye. Ejo bundi noze ndeba abadokiteri bavuga ko kugeza uyu munsi 95% kw'ama cases yari mu bitaro ni cases z'abagore. So ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo rero, mwabagore mwe nimba muri kunyumva aho muri hose, nicyo gisubizo umugore afite cyonyine uyu munsi, kuko ubutumwa bwiza nibwo bumubwira urukundo yakunzwe n'uwamucunguye. Mu butumwa bwiza niho hantu honyine umugore atabaho hatari umugabo, n'umugabo ngo ntabeho hatari umugore. Ahandi a woman is abused. Icya kabiri, Imana iramubwiye ngo nzashyira urwango hagati y'urubyaro rwawe n'urw'uyu mugore. Urubyaro rwa Satani ni uruhe? Nicyo twita unregenerated human race, n'abantu batavutse ubwa kabiri, batabyawe n'Imana. Naho urubyaro rw'umugore ni Kristo. Twarabyize kuva Kristo avutse kugeza amanitswe ku musaraba, kuva azutse kugeza n'uyu munsi, we n'umubiri we, Kristo n'umubiri we ari ryo torero, birarwanwa kweri, birarwanwa cyane. Ubwanzi bwose bwo mu isi bwahagurukiye Uwiteka n'uwo yasize, niko abigishwa ba mbere basenze. Cya gatatu, ijambo the seed of woman, cyangwa se imbuto y'umugore, urubyaro rw'umugore ni iki? N'ubuhanuzi bwahanuraga ko umugore azabyara umwana uri independent of natural generation, umwana utagira se udaturuka mu gisekuruza cya Adamu, kuko ubusanzwe umwana yitwa imbuto y'umugabo, ariko Kristo byanditswe mu byanditswe yuko ari imbuto y'umugore. Icya kane, ngo urwo rubyaro ruzakumena umutwe. N'Imana iri kubwira Satani, nawe uzarukomeretse iyo agatsinsino. The seed shall bruise, the seed shall crush your head. Uzarukomeretsa agatsinsino Satani we, niko Imana yamubwiye. Bisobanuye iki? Mu ndimi zo mu burasirazuba bw'isi, kumena umutwe, kubruising umutwe, bisobanuye ngo ni breaking the lordship of the ruler. Mu Kinyarwanda ni nko gukuraho ubwami, cyangwa se gukuraho ubutegetsi, cyangwa se gukuraho ubutware bw'umutware runaka. Umuntu rero yari yarahaye Satani ubutware bwe. Ni ukuvuga ngo iteka ryose Satani yamye ari mu buyobozi butari ubwe mw'abantu mwe, ahubwo Imana yari yarahaye ubuyobozi umuntu, ibuha ubutware umuntu. Ubwo nibwo Satani yenjoyingaga. Satani afite garanti yo kubugamamo, akabwenjoyingiramo, akaburiramo amafoto, akaburiramo za selfie, kugeza Tutakumva man of God. Network. What's wrong?
muri kunyumva? Yego turi kukumva. Ntabwo nzi ikibazo amakonegisiyo yari agize. Umuriro iyo wagiye haba ibibazo. Nimuzajya mwumva bicitse muzajye muhita munyereka emoji hakiri kare ndebe kuri telefone, kuko iyo umuriro wagiye muri Muhanga ubanze n'iminara yaba itagira amajenereta. Olivine we watwoherereje. Ndi kuvuga ngo umuntu yahaye Satani ubutware bwe. Ndi kuvuga ngo ubu butware Satani yari ari kwenjoyinga, yari ari kwifotorezamo, akaburiramo ibishyimbo n'ubugari, yarangiza akavuga ati koko ndi umutware w'isi. Ni ubutware Imana yari yarahaye umuntu. Rero Imana yamurekeye kububamo akabwenjoyinga mpaka kugeza igihe imbuto y'umugore izazira igakuraho ubutware bwe bwose, igakuraho lordship ye, igakuraho guverinoma ye mu isi. Agatsinsino ni iki rero? Agatsinsino ni itorero riri mu isi. Niyo mpamvu abana b'umubi cyangwa se imbuto ya Satani aribo Bibiliya yita batizera bararirwanije kuva kera na n'uyu munsi. Ubu ni ubuhanuzi rero buri clear, kandi Satani niyo muntu wa mbere wahanuriwe n'Imana. Imubwira uko urubyaro rw'umugore ruzahindura ubuswa ufite ubutware bw'urupfu ari we Satani. Ni ahantu ndibuze kuza gusoreza. Iyo turangije tutavuze intsinzi ya Kristo tuba dutashye umwanya w'ubusa. Reka tujye mu Itangiriro igice cya 3 ku murongo wa 20. Itangiriro 3:20 ibyanditswe mujye mubishyiraho, kuko iyo ndi busoze murabizi nkunda gusoreza kuri conclusion. Uyu mugabo ngo uwo mugabo yita umugore we Eva ngo kuko ari we nyina w'abafite ubugingo bose. God bless you so much my brother. Iri zina Eva mu Giheburayo bivuze ngo ni Hava. Bisobanuye iki? Bisobanuye ngo living one, cyangwa se the life giver, umunyabugingo, umutanga bugingo. Ni ubuhanuzi Imana yari yarahaye Adamu, irangije imubwira kera kose ko umugore we ari we uzaba nyina w'utanga ubugingo, ari we Kristo. Kristo yaturutse ku mugore, ntabwo Kristo yaturutse ku mugabo. Umutanga bugingo Kristo ari we. Kristo rero ngo yagombaga kubyarwa n'umugore akavukira mu isi. Nibyo twita incarnation. Mu moko yose y'isi rero habayemo ibikorwa byerekana ko umuntu afite inyota yo kongera gusabana n'Imana. Gusabana n'Imana binyuze muri incarnation, binyuze mu kwihuza n'ubumana. Kwihuza k'ubumana kugahura n'ubumuntu. Spirit y'umuntu yahoranye inzara n'inyota byinshi cyane byo gusubirana iki? Byo gusubirana n'uwayiremye mu ishusho yayo, kuko umuntu yaremwe mu ishusho y'Imana. Ni ukuvuga ngo yaremewe guhora apatekinga cyangwa asabana na nyir'ukumurema. Niyo mpamvu mu mwuka w'umuntu hahozemo inzara. Uraza gukurikira kuko ntago ndi busubira inyuma. Agatsinsino navuze ko ari itorero. Itorero ni agatsinsino. Agatsinsino ni pariti y'umubiri. Ni ukuvuga ngo so rero hari abantu ku isi aho batandukaniye bagendaga banywa amaraso y'ibitambo. Mu mahanga yose abantu banywaga amaraso y'ibitambo. Ibitambo ni iki? Twarabibonye, ni ubuhuza bw'abantu n'ubumana mu mico yose y'abatuye isi. Iyo umuntu yatambaga igitambo yaravuga ngo iki gitambo kimpuje n'Imana yanjye. So akavuga ati rero ubwo kimpuje n'Imana yanjye nacyo ubwacyo gifite ubumana muri cyo, reka nze kunywa amaraso yacyo ndabanyweye ubuzima bw'Imana muri ngewe. Iyo ni inyota y'umuntu yo kongera gusabana n'ubumana. Babaga bashaka kunywa ubugingo, babaga bashaka kunywa ubuzima bw'icyabahuza n'ubumana. Uko mu mitekerereze yabo niko babyumvaga. Ikindi nuko bitaga abami babo ngo ni Imana. Ibyo ni ibigaragaza inyota umuntu yari afite. Abandi bakavuga ngo abami babo ngo ntabwo ari abantu. Najyaga mbyumva cyane, ukumva umuntu aravuze ngo umwami si umuntu mw'abantu. Iriya ni inzara umuntu yari afite yo kongera kubana n'Imana.
bakavuga ngo abami babo ngo n'imana ngo zabaga zaravutse nk'abantu kugira ngo zibane nabo. Niyo mpamvu imana z'abanyegiputa, imana z'abanyafurika, imana z'abaromani, imana z'abagiriki bavugaga ko ngo zifite uruhande rumwe rw'abantu ngo zikagira n'urundi ruhande rw'ubumana. Ibyo byerekanaga iki rero? Byerekanaga inzara n'inyota mu mitima y'abantu, inzara iri muri spirit y'abantu yo kongera kwihuza n'ubumana. Rero kwigisha incarnation aba bantu b'abahindu, kuyigisha ababudiste, kuyigisha abantu bo kwa Ryangombe ry'ababinga rya Nyundo ntabwo ari ibintu bigoye, biroroshye cyane. Bazi ko imana yo mu ijuru ngo yagiye ibihishurira ari umuntu, ubundi igapfa igasubira mu bumana yahozemo. Niyo mpamvu abanyarwanda babandwaga bagaterekera. Ni ukugira ngo bigende bite? Ni ukugira ngo imandwa zabo zikomeze zibahuze n'imana yabo ngo bayisetse. Naho twebwe abizera Yesu Kristo twabonye yuko iyo tumaze kungwa n'imana, nicyo twasoreje hejuru, tugahabwa ubugingo nayo, tugahabwa gutungana kwayo, tugumya kubana nayo iteka ryose. Imana ishimwe, ntabwo twongera gukenera guhuzwa kubera ko twahujwe rimwe gusa by'iteka ryose. Turi kumwe nanone? Mubinyereke ko turi kumwe. Okay, Imana ishimwe cyane. Ibi bintu byo guhuzwa n'Imana iyo utabyigishijwe, iyo utabizi yuko umuhuza abantu n'Imana ari umwe kandi aguhuza by'iteka ryose, uhora usenga nk'uterekera, uhora usaba Yesu kugira ngo aguhuze buri gihe. Niyo mpamvu igihe cyose iyo bamaze kubwiriza bagahamagara bakira Yesu jyayo, kabona umuntu agiyeyo mu kwa mbere mu kwa kabiri, ubu hari abantu bamaze guhuzwa n'Imana inshuro nka 25. Ngaho mutagatifu runaka, ndakwinginze ngererayo. Mariya utarasamanywe icyaha, ukaba umutoni ku Mana, urajya udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Just like uguma muri ibyo bintu. Ariko Yesu we yasize atanze umucyo, yasize atanze umurongo. Aravuga ngo usibye na nyina Mariya cyangwa abatagatifu, yavuze ko nawe atazagusabira wowe wizeye. Muri Yohana 16:26 yaravuze ngo uwo munsi ni umunsi w'agakiza. Aravuga ngo uwo munsi muzasaba mu izina ryanjye. Imana ishimwe cyane. Aravuga ngo kandi simbabwira ko nzabasabira kuri data, nagira ngo mbabwire ngo bene data uyu munsi ufite access kuri data. Uri umwana we. Imana ishimwe. Kabiri, uri kumwe nawe. Gatatu, uri muri we. Kane, nawe ari muri wowe. Ntabwo ukeneye umuntu n'umwe wo kugusabira kuri we. Ntabwo ukeneye Mariya na Yosefu mutagatifu wunzwe n'Imana, wahujwe nayo kandi uri umwe nayo by'iteka ryose. Va mu guterekera abazimureba, kuko Kristo ni muzima muri wowe. Kandi ubwo ngubwo mba mbabwiriyemo abo bandi nabo. Satani rero yahereye kera kose arwanya umugambi w'Imana, kuko yarazi ko umucunguzi azanyura mu mugore. Niho twatangiriye. Biravuze ngo yarazi ko umucunguzi azanyura mu bantu kugira ngo akureho ubutware bwe afite ku bantu. Yarabizi rero ko aramutse akuyeho icyitwa inyoko muntu, yabasenye umugambi w'Imana completely and forever. Niyo mpamvu yashakaga ibintu bibiri. Dore ubushake bwa Satani muri Bibiliya ni ibintu bibiri. Icya mbere, yashakaga gusenya kumenya Imana kose mu isi. Icya kabiri, yashakaga kurimbura urubyaro rw'abakiranutsi mu bantu. Ibyo bintu mubyumve, ni ibintu bibiri. Satani yamye kera ashaka gusenya knowledge of God, ubumenyi bw'Imana, kumenya Imana kose mu isi. Kabiri, yamye ashaka kurimbura urubyaro rw'abakiranutsi ngo arumare mu bantu. Iyo aza kuba ashoboye ibi bintu bibiri, yari kuba akuyeho burundu iby'umucunguzi uzaturuka mu bantu, maze kongera gusabana n'Imana ntibibe bigishobotse. Kandi yarabitangiye, abitangira mu Itangiriro igice cya 4. Murahazi cyane ubwo Kayini yicaga Abeli. Abeli wahamwaga n'Imana ko ari umukiranutsi kubwo kwizera. Imana yemeraga igitambo cye kubera iki? Kuko ngo yagitambanaga kwizera. Yahaga Imana ibintu bidaturutse mu mirimo y'amaboko ye, ahubwo biturutse mu by'Imana yagize gute? Yabeshejeho ikabimuhera ubuntu. Naho mukuru we yari umunyabyaha, Bibiliya imwita umubi. Ngo kubera iki? Kuko atizeye. Igitambo cye ntabwo cyemerwaga n'Imana kubera ko yashakaga kuyinezeza.
byari byatakaye. Mumbwire byatakaye ngezeho. Umuriro wabuze muri Muhanga. Mano byatakaye ngezehe. yashakaga kuyinezeza. Kayini yashakaga kunezeza Imana akoresheje ibivuye mu mbaraga. Ni ikibazo. Bari kunyereka ko mfite 4G ariko ibigaragara byose siyo mfite. Kayini yashakaga kunezeza Imana biturutse hehe? mu mbaraga ze, mu mirimo y'amaboko ye. Narindi kubabwira ngo ibyo byari igishushanyo cy'uko imbere y'Imana umuntu azatsindishirizwa no kwizera Kristo gusa. Kristo nde uwo Imana yahaye abantu mu buntu bwayo, binyuze mu buntu bwayo, kandi byashakaga kwerekana ko nta muntu uzatsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko. Gukiranuka kwawe kuguturutsemo ntabwo gushobora kwemerwa n'Imana n'umunsi n'umwe. Imana ishimwe cyane. Satani rero yarazi ko niyica Satani yarazi ko niyica Abeli, Adamu ikintu azaba asigaranye ari urubyaro rutizera, bityo ko umukiza w'abantu atazaturuka muri bo. Ariko Imana ni umukozi w'umuhanga. Imana ishimwe cyane. Mwabakiranutse mwe, Imana ni umukozi w'umuhanga. Aha hantu niho ibyanditswe biryohera. Baduhereze Itangiriro 4 ku murongo wa 25. Ndihuta. Haravuga ngo Adamu arongera atwika umugore w'inda, abyara umuhungu amwita Seti. Ati nuko Imana incumbushije urundi rubyaro mu cyimbo cya Abeli, kuko Kayini yamwishe. Seti bivuze iki? Seti bivuze ngo ni shumbusho, ni umusimbura. Imana impaye indi imbuto itari Abeli. Imana ishimwe cyane, kuko urupfu rwa Abeli rwari umugambi wa Satani wo kuburizamo urubyaro, wo kuburizamo imbuto y'umugore. Imana ishimwe. Yesu yitwa imbuto y'umugore. Nabibabwiye mu gice cya 3 cy'Itangiriro, yitwa imbuto y'umugore, akitwa urubyaro rwa Aburahamu. Mu gice cya 12 muri Zaburi akitwa seed of David, akitwa urubyaro rwa Dawidi. Hanyuma muri Yesaya 7:14 akavuga ngo nicyo kizatuma Uwiteka ubwo ari uzabihera ikimenyetso. Imana ishimwe. Ngo dore umwari azasama inda, azabyara umwana w'umuhungu, amwita izina Imanueli. Imana iri kumwe natwe. Ibyo Satani yakora byose akica Abeli arabeshya, ntabwo azanesha umugambi w'Imana. N'Imana irindi isezerano. Haleluya. Ba Yesaya bazaza bahanure urubyaro rw'abakiranutsi rukiri mu isi, ntabwo azabica ngo bamare. Taribo saka ya lamari ya mandere bosaide. Iyo ugiye muri Bibiliya ukiga amateka ya Israheli, mu byanditswe hose tubona ko Satani yagiye ashyiramo agatege akenyegeza umuriro cyane, akarwanya urubyaro rwa Aburahamu, akarwanya urubyaro rwa Dawidi, yarangiza akagirira urwango rwose n'umujinya we wose akabirundurira ku rubyaro rw'umwari ari rwo Yesu Kristo. Ariko ntabwo azigera atsinda. Niyaratsinzwe. Is a defeated Lord. Igice cya 5 cy'Itangiriro rero kitwereka abantu baturuka kuri Nowa. Mu gihe Satani yararaga adasinziriye arwanya igisekuruza cy'abakiranutsi, Imana yo yabaga iri kurinda icyo gisekuruza. Amen. Igisekuruza umukiza w'abantu cyangwa se umucunguzi wabo azanyura amaza mu isi. Imana yabaga icunganwa na incarnation kwizabaho. Iyo usomye rero igice cya 4 cy'Itangiriro neza, ubona ko Satani amaze kwica Abeli akoresheje Kayini, byakomeje kugeza ku witwaga Lameki. Kwica biba proudness mu bantu, ariko byagera ku murongo wa 26 umwuka wera mu gice cya 4 agashaka ko tumenya iby'umwana wa gatatu wa Adamu waje kuvuka kuri Seti. Kuri Seti aho no haturutse ba Nowa akabyara Shemu, Shemu akabyara Aburahamu, Aburahamu kwa Isaka, Isaka kwa Yakobo, igakomeza kwa ba Dawidi kuzageza kuri Kristo, urubyaro rw'umugore rwiyiziye mu isi. Imana ishimwe cyane. Turacyari kumwe na none. Wow. So guhera rero mu gice cya 5 nibwo dutangira kubona inkuru z'uko Imana yagiriye inkuru z'uko Imana yagiye igira gute ikurikirana icyo gisekuruza cyose twavuze haruguru kizaturukamo Kristo. Bene data rero,
niyo mpamvu tudasiba kubabwira ko muri Bibiliya hatarimo inkuru za viza za Amerika na pasiporo z'abadiplomate. Umuntu avuze ati ngewe ndi gusenga ngo Imana ime ngo passport y'abadiplomate ngo viza ya Amerika, ntabwo birimo. Iyo ubishaka uratega ukajya Kacyiru, Mana zahabarangire ubibonera rimwe. Immigration na ambasade ya Amerika biraturanye, mu byanditswe harimo Kristo gusa. Mwitangiriro igice cya 6 umurongo wa mbere kugeza ku wa 2 ngo abantu batangiye kugwira mu isi, babyara abakobwa, abana b'Imana, ngo bareba abakobwa b'abantu ngo babona ari beza, ngo barangije babarongoramo bo batoranije bose. Bibiliya irongeye duhaye irindi tandukaniro ry'imbyaro ebyiri mu isi. Hari bene Kayini, hakaba na bene Seti. Mu gice cya 4 hagaragara ko bene Kayini Bibiliya yita abana b'abantu ngo bubatse imigi batura hamwe kugira ngo basangire ububi bwabo. Bibiliya yerekana ko na bene Seti ijambo bamaze kuduha abo umwanditsi yise abana b'Imana, rwa rubyaro rukiranuka, ngo nabo bagendanaga n'Imana kuri uriya murongo wa 26. So ni ukuvuga ngo rero urubyaro rwa 4 Adamu yabyaye anyuze kuri Kayini rwitwaga Lameki. Muzamubona urwo rubyaro nirwo rwabaye first polygamist, umuntu warongoye abagore benshi, umwicanyi ruharwa, ubyigamba akaba proud yabyo mu kabari, umupriest w'ibigirwamana. Ni urubyaro rwa 7 rwa Adamu uhereye kuri unyuze muri Kayini. Naho urubyaro rwa 7 rwa Adamu unyuze muri Seti uzahasanga uwitwaga Enoki, wagendanye n'Imana akayinezeza mu Baheburayo 11:5 ngo bituma yimurwa. So iyi mirongo rero ibiri twasomye mu gice cya 6 iri ivuga ukuntu abana b'abantu ngo n'abana b'Imana baryamanye, irerekana umurimo wa Satani wo kurwanya umugambi n'intego by'Imana. Satani koze iki rero? Yateje icyo twita intermarriage yo kwa Kayini n'abana b'Imana. Kwa Kayini ni ukuvuga ngo n'abana b'abantu, naho kwa nabagendanaga cyangwa se n'abana b'Imana, nta bamarayika bavugwamo hariya. Yesu yavuze ngo mwizuka abamarayika abantu bamera nk'abamarayika, ntabwo abamarayika barongorana n'abantu bo mwizuka ntibarongorana. Ignorance niyo ituma abantu bavuga ngo abamarayika ngo baraje baryamana n'abantu. N'abamarayika bari kuvuga urubyaro rwo kwa Seti. Dore Apostle ngo araseka. So ikintu cyavuye muri iyi mariage ni ikirere. Ikintu cyavuye muri iyi mariage ni ukononekara k'urukoba. Nsigaye nkoresha igisonde, nimba ari urukoba nimba ari igikoba sinibuka icyari, ariko icyo ni ukononekara kw'igisekuruza umucunguzi wacu yagombaga kuzavamo. Ariko mu isi njya nshimira Imana, hari harimo umugabo w'umukiranutsi witwaga Nowa ngo wakomeje gusenga Imana y'isezerano rya rindi ryo mu gice cya mbere cyabanje. Imana ishimwe cyane. Itangiriro 6:5 ikintu cyabaye ni iki rero? Mu Itangiriro 6:5 Satani yari yaradestroyinze kumenya Imana kose mu mitima y'abantu, ngo ingeso zabo zari mbi cyane, kandi ngo ikintu cyabaga ngo kwibwira kose ko mu mitima yabo ngo n'ibitekerezo byabo byose byari bibi gusa iteka ryose. Satani rero yabonaga ko nta kindi kintu asigaje, noneho kuko yarangije kwica kumenya Imana mu bantu, ikintu asigaje ni ukurimbura bari mu isi bose bagashiraho. Mu gihe cyo kurimbura kwa Satani, Imana iburira umukiranutsi wayo bita Nowa. Kubw'umugambi wayo Imana nagira ngo babwire ngo ntabwo ariyo yisha abantu batayumviraga mu gihe cya Nowa, kuko kera kose nta muntu Imana yigeze yica. Tubibona mu byanditswe twese bivuga ngo uhereye kera umwicanyi ni Satani, the destroyer, ngo niwe muntu urimbura, ni umujura, akiba, akica, akarimbura. Uwo niwe warimbuye abantu bo ku bwa Nowa. Ahubwo ari kurimbura, ari guteganya kurimbura, Imana iraza iburira abantu. Haleluya! Yaburiye abantu. Mu kuburira abantu wumva abakiranutsi bayo. Iyo turi kuvuga ibintu by'Imana, abantu nibabyumva, abakiranutsi bayo barabyumva. Kubera iki? Kubera ko Nowa ntabwo yari yarabaye corrupted. Ntabwo Nowa yari yarabaye corrupted na mind ya Satani.
ahubwo ngo yagiraga kwizera kw'ibitagaragara, arangije arabireba amenya ko ubuhungiro bwe buri muri Kristo gusa mu buryo bw'igishushanyo. Yabonaga Yesu akamubona mu buryo bw'igishushanyo, akamubona nk'amakiriro y'abumvise ubutumwa bwiza buburira abantu. Mu Baheburayo 11 ku murongo wa 7 niko havuga, aravuga ngo kwizera niko kwatumye Nowa atinya Imana amaze kuburirwa nayo. Haleluya! Iby'ibitaboneka n'iby'Imana itubwira, ibitaraboneka, ibitagaragara, ibitumvikana mu bantu, bya bindi profete yatwigishije yuko yashimye gukirisha abantu, la folie des écritures, ubupfu bw'ibibwirizwa. Haleluya! Parabasaka ya Moria. Ngo babahaye nanone iminota 15 again. Mpano agiye kongera amanurira amavuta. Kabaye mwe mwitegura, mwe mukora indi groupe vuba vuba ku buryo twita tujoining iyo minota 15 nishira, kuko mwabyanga mwabyemera ibi bintu tugomba kubisoza. Kwizera ngo niko kwatumye Nowa atinya Imana. Uhita uyigarura nyine hafi aho ngaho. Atinya Imana ngo akayitinya amaze kuburirwa nayo ibi by'ibitaraboneka. Yarangiza ngo akabaza inkuge ngo yo gukiza bo mu nzu ye. Ngo iyo nkuge ngo niyo yacishije iteka ry'abari mu isi. Ngo aragwa gukiranuka kuzanwa no kwizera. Nguko uko Nowa yabonye Kristo akamubonera muri shadow, yarangiza akabaza inkuge akarokora umuryango we. Iyo abantu bose rero baza gupfa hakarokoka Nowa wenyine, nyuma y'urupfu rwa Nowa ntabwo hari gusigara mu isi umuntu wo gukomeza isezerano ry'Imana. Satani yari kubanesheje, because without man on earth, without a woman in the lineage of Noah, the incarnation would have been an impossibility. Umugambi w'Imana ariko ukomeje mu byanditswe, urakomeje mwaberamo. Urubyaro rukiranuka turarufite kuri Nowa. Kumenya Imana ya Henoki, Imana ya Seti biracyahari. Mu nkuge hari kuberamo amateraniro. Ndi kubona Nowa ari kubwiriza Kristo n'umugambi w'Imana ku bantu, ari kubibwira abahungu be n'abakobwa be n'abakazana n'abakwe we. Oh haleluya! Inkuge iri kugenda, Nowa ari ku gatuti ari kuririmba Kristo, ari kubwiriza Kristo. Inkuge iri kureremba hejuru y'amazi, amazi yari asobanuye kurimbuka. Uko niko bimera iyo turi gusangira ibya Kristo turi muri we. Oh haleluya! Imigambi y'abanzi, imyuzure yose tuba turi kuyigenda hejuru. Glory to God. Haleluya! Imana ishimwe cyane. Kuva mu gihe cy'umwuzure rero, cy'umwuzure kugeza ku munara w'i Babeli, abantu harimo kuramya Imana nubwo atari bose. Hari bamwe bari barayigometseho, n'ubundi nyuma yo kurokoka umwuzure hari abantu bongeye bayigomekaho, nubwo ariko basengaga ibigirwamana bakabikorera, ariko ngo bari bazi ko Imana y'ukuri ya yindi babwirijwe na muzehe Nowa ihari. Niyo mpamvu mu gice cya 9 Imana yari yabategetse ngo buzure bakwira isi. Mu gice cya 11 cy'itangiriro, of course, ngo bari hamwe bafite ururimi rumwe, maze ngo banga kurekurana, ngo kuko bari bake. Inkuge yari yaragiye iparika ahantu hitwa ko ku misozi ya Ararati. N'ahantu hahoze ubwami bwa kera babwitaga ngo Urartu. Ni kugira ngo wumve neza, nahagana mu burasirazuba bwa Turukiya ugafata muri Armenia n'igice cya Iran, igice cya Iran gitoya. Nibyo bice umushuti wa Frederic ajya avuga ngo ni ku Kivu neza, ngo ni mu Rwanda, ngo niho inkuge yaparitse, ngo ntaga muri Nyungwe urenze gato aho bita ku Inkingi. Ariko inkuge yaparitse nta mumaro hafite mu gucungurwa, ahubwo nuko agakiza kagombaga gukwira isi yose. Abakize umwuzure nabo bagombaga kukabwiriza amahanga yose yo mu isi. Nkuko agakiza kagombaga kubwirizwa amahanga yose kagakwira isi yose, ni nako abantu barokotse mu mwuzure bagombaga kugakwirakwiza mu mahanga yose yo mu isi. Ibyo byari ubuhanuzi bw'uko abizeye Kristo batagombaga kuguma i Yerusalemu gusa,
ahubwo ngo bagombaga kugera n'i Samariya, bakagera i Yudaya, bakagera muri Afurika, bakazenguruka bakagera ku isi yose. Imana ishimwe cyane. So nk'uko rero Satani yabarwanije kugira ngo bafatwe, bafundwe, bicirwe mu murwa umwe, maze inkuru nziza ntitugereho, ni nako yazanye ubugome mu bantu barokotse umwuzure, bakaguma muri Ararati, bakigumira aho ngaho, baratunga, baratunganirwa, bararya, barahaga, ngo bagenda berekera ahantu bita Shinari. Ni mu gice cya 11 ku murongo wa 2 baravuga ngo nta mpamvu yo gutatana wangu, ntabwo twarekurana, ahubwo twiyubakira umujyi munini. Imana yarababwiye mu gice cya 9 ngo ni mukwira isi yose, baravuga ngo reka twiyubakire umujyi munini, tumere nka bene Kayini twumvise kera basogokuruza bacu, tububahe, twubaka umunara muremure, maze tugende tugere ku Mana. Batangira gushaka Imana, batangira gushaka kwanga kwizera, batangira gushaka kwanga kwizera babwirijwe na Grand Frère Noah, ahubwo batangira kwihimbira gukiranuka kwabo. Kubera iki? Bashakaga kugera ku Mana binyuze mu mbaraga zabo, binyuze mu maboko yabo. Uwo ni wo munara w'i Babeli. Imana iti nayo nti sinahomba, baragwa. Aba banyagwa bari biki? Bari mu biki ko bayihurije hamwe? Batangiye ibi bintu byo kuzana cya gisekuruza cya Kayini cyarimbutse mu isi, ngo ihita inyuranya indimi zabo. Imana ishimwe cyane. Imana inyuranya indimi zabo. Ishimwe ari kunyumva? Iyo umuntu ashyizweho kariya kayimoji, akenshi nkeka atanyumvishije cyangwa interineti yanjye yacitse. Muracyari kunyumva? Imana inyuranya indimi zabo. Murakoze, aka kantu munyujijemo gahise gatuma nibuka abandi bantu baboneye Imana mu cyumba cyo hejuru ahantu bitaga Yerusalemu, hari ku munsi wa Pentekote, bashaka kuyendoyinga bonyine ariko umwuka wera ngo agiye kumanuka, kuko yarabajemo ngo ahita bakubita indimi zitandukanye. Ababumvise baravuga ngo ishyano rirabaye Yerusalemu, n'ukuri kw'Imana. Ibyakozwe n'intumwa 2:8 ngo niki gitumye twese twumva bavuga indimi z'iwacu za kavukire? Wakimenya se? Ni ukugira ngo bazi wanyu nyine kuri kavukire. Turi Abaparati, turi Abamedi, turi Abanyeramu, abandi dutuye Mesopotamiya n'i Buyuda n'i Kabotokiya n'i Ponto no muri Aziya. Abandi bati oya, ntabwo ari aho gusa, ahubwo turi Abifurugiya. Ndi gusoma icyanditswe ngeze ku murongo wa 10. Abandi ati turi Abipamfiliya, abandi ati turaba muri Egiputa, undi ati ntanjye ndi uwo mu gihugu cy'Ilibiya gihereranye n'Ikurene, undi ati nge ndi Umuroma. Abandi bati turi kumwe n'abashyitsi b'Abayuda bakomeza idini ryabo. Arangije baravuga ngo abo bashyitsi harimo n'Abanyakirete n'Abarabu. Yewe turi kubumva bavuga ibitangaza by'Imana mu ndimi z'iwacu. Haleluya! Imana ishimwe cyane. Yatanze indimi zitandukanye atari ukubahana, ahubwo byari ugutandukanya ubwoko n'ibihugu n'imico y'abantu, kugira ngo bigende bite? Kugira ngo ibitangaza by'Imana byitwa gakiza bibwirizwe mu isi yose. Horebo satara Maria Koria Mando. Turi kubumva bavuga ibitangaza by'Imana mu ndimi zacu. Ibitangaza by'Imana bigomba kuvugirwa mu ndimi zose, mu mahanga yose, ahantu hose. Imana ishimwe. Abahungu baratatana koko. Abavuga ururimi rumwe barihuza, ab'igiswahili baramanuka, ab'icyarabu baratambika, abisanze mu Cyongereza n'Igifaransa bajya i Burayi, amajyaruguru y'i Burayi araturwa ahantu hari za neje. Abantu baragenda barahaba, uburengerazuba bwose bwa Aziya bukwira abantu. Afurika izamo bene Hamu, nuko nguko byagiye bigenda. Abandi baratambika bajya mu majyepfo ya Arabiya, bakomeza bajya i Peresi, abanyuze i Peresi aho ngaho niho twita ngo ni Irani y'ubu. Baragenda banyura hitwa mu Buhinde, barahatura. Isi barayimara, baragenda bagera ku ruhande rw'iburasirazuba, barayirangije ahantu hitwa mu Bushinwa. Bene data, uku niko isi igiye kuzura umucyo. I can prophesy in the name of Jesus Christ. Mareke bosaya la Maria. Hallelujah, hallelujah. Uku niko isi igiye kuzura icyubahiro cy'Imana. Uku niko bavuga butumwa mu myaka mike iri imbere mugiye gukwira isi yose. Rabasizo kateli ya Maria mandrozetaine. Uko niko Yesu avugana namwe, niko batumye muvuge ngo amen. Amen. Hallelujah. Amen. So imyaka rero irashize, ibaye 360 n'indi hafi n'irindwi umwuzure ubaye mu isi. Aburahamu abayeho imyaka nka 50 yose
icyo mu myaka 50 ya mbere y'Aburahamu Nowa yari atarapfa. Ariko Nowa abuzukuruza be baramunaniye, abuzukuru be baramunaniye neza, banze kumwumva, bari gusenga ibigirwamana. Sogokuru wacu Aburahamu ariko abaravutse avukiye mu bigirwamana byase yitwaga Sitera, ahantu mu mujyi bitaga ngo ni Uriya Bakarudaya, ni hano hirya muri Mesopotamiya, iyo twakwita Iraq y'ubu. Ni umujyi wari ukomeye mu gihe cye. Aho niho Imana yamuhamagariye. Iminota 15 nayitegereje nayibuza. So nimba hari ikintu rero Imana iri gushaka niki, ni urubyaro mu bantu. Reka twizere ko hasigaye nk'itanu. Imana igomba guhamagara Aburahamu, yego hasigaye nk'itanu rwose. Nibyo buriya subscription yawe yararangiye, ugomba guhindura account. Ubu bazajya bagukubita agasaha cyangwa iminota 45 gusa. Ugomba guhindura account cyangwa ukagura kuri Google One. Nuko nguko bigenda, baba bashaka amafaranga. Ni $2 gusa ku kwezi twazabikora. Link ikagumaho. Imana igomba guhamagara Aburahamu akagira gute kugira ngo ipreservinge umuryango Mesiya azavukiramo. Imana yagombaga guhamagara umuntu umwe uyizi wayumviseho. Imyaka 50 y'Aburahamu ibanza yarakibana na Nowa, babaga ahantu hamwe. Imana ikamuhindura ishanga, ikamuhindura nation, ikamuhindura igihugu kizagira gute kizakomeza kwa kumenya kw'Imana mu isi. The knowledge of God in earth ikaba preserved. Kugira ngo bizakunde rero, Aburahamu yagombaga kuva muri bene wabo akava mu nzu ya se. Hahandi basenga ibigirwamana mu gice cya 12, agomba gukurikira Imana ikazamujyana mu gihugu kitazi idolatry, kitazi ibintu byo guterekera. Imyaka 25 rero ishize, Aburahamu ahamagawe n'Imana kugeza igihe cya Kristo. Mwabantu mwe, nicyo kintu nshaka kubabwira, niho hantu hari ipfundo rya message y'uyu munsi. Imyaka 25 Aburahamu ahamagawe kuzarinda ugeza ku gihe Kristo yaziye. Habayeho igitangaza gikomeye mu isi, igitangaza gikomeye mu isi. Ni nacyo nashakaga gushingiraho inyigisho y'uyu munsi. Ni isezerano ry'amaraso. Isezerano ry'amaraso ryabayeho. Imana yahaye Aburahamu icyo twita the blood covenant, igihango cy'amaraso. Igihango cy'amaraso. Mu byanditswe tubona ko amaraso ya mbere yamenwe ari Imana yamennye. Ibyo murabizi, yari iri kwerekana isezerano ry'amaraso izagerana n'umuntu ubwo yambikaga ubwambure bwa Adamu wari umaze gucumura. Ibyo murabizi. Ariko mbere y'uko abantu batatana nabwo, ubwo ni nyuma y'umwuzure, Nowa wari uzi ayo mateka, amateka y'Imana yagiye abwirwa, akagenda abwirwa abantu. Ayo mateka y'isezerano, isezerano ry'amaraso Imana yari yarababwiye, ikagenda yigishwa abakomoka kuri Adamu, akagenda hererekanwa. Ni ukuvuga ngo no muri ibi bihugu, kare nahoze nganira n'umuntu ari kumbwira ati ko hari ibintu mbona muri Bibiliya nkaba narabibonaga mu Banyarwanda ba kera batari bazi gusoma. Byaturutse mu guhererekana. Abantu bose bo mu isi bakomoka ku muntu umwe. Yego turi ready rwose. Aka kantu ndagasubiramo. Abantu bose bo mu isi bakomoka ku muntu umwe. Bakomoka ku muntu umwe. Bakomoka ku muntu umwe. Umuntu umwe wenyine. Niyo mpamvu amateka y'ibyo uwo muntu yababwiye yagiye akwirakwira mu isi yose. Ibi ngibi rero umuntu arabibona, yamara kubibona akahita avuga ngo ngo buriya Abisiraheli ngo bitanga umwana ku munsi wa 8, ngo bamaze kumukeba, ngo n'Abanyarwanda twita ku munsi wa 8, ngo buriya Abanyarwanda so baba ari Abaheburayo. Ntabwo ari byo. Ngo baramanutse, ngo bamaze kugera muri Egiputa, ngo baragira inka, ngo baziragirira hitwa i Gosheni. Ngo ubwo ngubwo se ngo ntibyabivuze ko Imana Abaheburayo b'umwimerere Abanyamurenge ntabwo ari Abanyamurenge. Nta n'ikintu byakumarira kumenya ibyo ngibyo. Be ready to join.
reka neza ushaka turefitinge tugende. We wari gushyira message mo hano, wari gushyiramo iyo link tukahita tuyikopiya tukahita tujoyininga nanone ako kanya, kubera ko uratinda. Mw'abantu mwe sinari nzi ko hari abantu bantanga, ariko mbanje kujya gufungura WhatsApp nyine, mbanje kujya gufungura WhatsApp nazaririye mbona mwantanzemo. Ayayayayay, mw'Abaheburayo mwe ko muba muri maso muba muri maso, muba muri maso, muba muri maso rwose. Ayayayay, muba muri maso. Ni karibu, ni karibu. Narindi kutangira iby'isezerano ry'amaraso niryo tugiye kuganiraho. Ubundi ndangije gukora introduction ubu ntangiye kubwiriza. Buri gihugu rero aba bantu batatanye bajyagamo, turi kubura abantu nka ve bahozemo hano kare. Mwandike kuri groupe mubibutse, mubabwire yuko link yahindutse. Mpano bikore brother abe ari guconnecta link nshya na nuza na Google na YouTube kugira ngo abacikanwe bazabona aho bajya. Aba bantu batatanye bajyanye message y'amaraso. Nagira ngo mbabwire ngo Adamu yabwirijwe Kristo kugeza mpaka abana be baberi nabande byari amaraso yavugaga umucunguzi. So rero bose bajyanye iki kintu, muri buri gihugu bajyanye ikintu cyitwa igihango cy'amaraso, the blood covenant. Niyo mpamvu gutransfera kw'amaraso akava muri organism imwe akajya mu yindi, ibi bizwi mu isi nko gutanga ubuzima. Gutanga ubuzima, guhanahana amaraso ni uguhanahana ubuzima, ni uguhanahana za kamere. Iyo kamere ebyiri cyangwa ibiremwa bibiri bihananye amaraso, biba biri gusangira kamere imwe, biri kuyisangirira mu mubiri, biba biri gusangira ubuzima bumwe. Kubera iki? Kuko amaraso ni ubuzima. Bibiliya yita ubugingo, Bibiliya yita amaraso ngo ni ubugingo bw'inyama, the life of the flesh. Mu Kinyarwanda rero ukuguhanahana amaraso cyangwa gusangira kamere imwe nibyo Abanyarwanda bitaga cyangwa se bita uyu munsi ngo ni ukunywana. Ndakeka nta muntu utazi kunywana muri twebwe. Hari umuntu utazi kunywana muri twebwe ngo azamure ikiganza? Kuko nuramuka utabizi nshobora gukoresha ijambo kunywana gusa ukagira ngo ni ugusangira. Kunywana si ugusangira inzoga, ahubwo ni ugusangira amaraso, ni ugusangira ubuzima. Ubu se Gikundiro Liliane arabizi? Ubu muzi ko kunywana ari uguhana za cheers. Kunywana rero gushoboka ahantu habiri honyine. Gushoboka cyangwa se kwagiye kubaho, kandi se gushoboka ahantu habiri gusa. Gushoboka hagati y'umuntu n'undi, kandi kukanashoboka hagati y'Imana y'umuntu n'ubumana. Reka bari ko mbyita. Nayo kuvuga ngo Imana, reka mvuga ubumana. Bishyire muri rusange. So isezerano cyangwa se igihango cy'amaraso ni iki? What is a covenant of blood? Blood covenant ni igihango gikorwa binyuze mu kunywana, binyuze mu gusangira amaraso, binyuze mu gusangira ubugingo. Mu mateka ya muntu habayeho impamvu ebyiri zonyine zituma abantu banywana. Icya mbere, iyo ubwoko bukomeye bwaturaga ahantu buturanye n'ubworoheje, habaga hariho danger, hariho ibyago byinshi by'uko ubwoko bworoheje bushobora kuzarimburwa n'ubukomeye. Niyo mpamvu ubwo bworoheje bwabagaho bwibombarika iteka ryose buhakwa kubukomeye kugira ngo bubushakeho igihango cyo kunywana. Iyo bwamaraga kunywana n'ubukomeye, bwa bundi bworoheje bwabaga preserved, bwaragumagaho bugatinda bukazabaho ibihe byabwo bwose, kubera ko ntabwo wakica uwo mwanywanya. Ikindi cya kabiri, iyo umuntu yakundanaga n'undi yabaga inshuti nk'undi, nk'uko Dawidi na Yonatani bari inshuti. Biravuga ngo imitima yabo yari uduti dukubiranyije
numva batinganye bavuga ngo bakundana nka Dawidi na Yonatani. Ntabwo ari byo. Dawidi na Yonatani ntabwo bari abatinganye, bari bafitanye ubucuti bukomeye cyane. Iyo rero abantu babaga bakundana cyane baranywanaga, bikaba bibaye nk'igihango cy'amaraso cy'uko batazahemukirana. Urashaka ko munywana? Okay. Guhemukira undi rero, hagume gato yandaza kumukurangira. Guhemukira undi ni ukwihemukira mu bantu bari mu gihango kimwe, bari mu bunywanyi bumwe, ni ukwihemukira. Kandi kwihemukira kwawe ni uguhemukira undi. So iyi sezerano rero cyangwa se iyi gihango cy'amaraso kimaze kubaho, abantu banywanye batangira kwitwa ngo ni abavandimwe b'amaraso, the blood brothers. Iki gihango cyangwa se uku kunywana gukomeza kubaho, bikagenda bikinjira no mu bisekuruza, kandi nta muntu ushobora gukuraho iki gihango. Iyo umuntu yanywanaga n'inshuti ye, icyo gihango cyagombaga kugira gute? Cyagombaga, mube muvuye mu kunywana mu nyumva, cyagombaga guhabwa n'abana be. Ni igihango cyinjiraga no mu bana be, maze imiryango ikagisigasira. So iyo umuntu rero yanywanaga n'undi, iyo yaramukaga ahemutse cyangwa se akava mu isezerano, ibyo bita gutatira igihango yagiranye na mushuti we, abantu bafitanye isano ya hafi n'uwo muntu wavuye mu gihango nibo bamwirukagaho bakamushakisha hari hose bakamwica. Kubera iki? Kuko mu bantu uwicaga ngo cyaramugaragaraga. Naje nguhereza indi terime rero, uwishe igihango cy'amaraso mu bantu ngo hari harimo mivi yuko ngo yazaniraga ubutaka umuvumo. Hano iwacu muri Afurika, ewana igihango ni igihango, ewana igihango ngo kiramusarika. Umva ibindi, kunywana mu banyafurika biri sacred ku rwego rwo hejuru. Mr. Stanley na Dr. Livingstone murabazi mwese, ni bamwe mu bamisiyoneri bageze mu Rwanda no mu Burundi bwa mbere. Abantu bazi mu Kanyosha hari igishushanyo cye, baravuze ngo nta kintu na kimwe bazi cyangwa bigeze kumenya muri Afurika gishobora gutuma abanywanye cyangwa se abagiranye igihango cy'amaraso bahemukirana bakava mu isezerano. Dore uko icyo gihango cyakorwaga rero muri rusange. Ngiye kuvuga muri rusange mu bihugu hafi ya byose bya Afurika, ku isi yose, ukongeraho amajyepfo y'Uburayi n'uburengerazuba bw'amajyepfo. Nahoze ndi kureba mu gitabo kimwe na kimwe, hari igitabo nahoze ndeba mbona ni ibintu byakwiriye isi yose. Wenda mu mateka ntabwo dufite amateka ya Amerika, kuko Amerika ivutse vuba aha ngaha, abari bariyo ndibandikaga mbere. Ariko ahantu hose ibi bintu byagendaga gute? Abagabo babiri b'inshuti bifuza kunywana begeraga umuhesha w'iryo gihango cyangwa w'isezerano. Bamwe bamwita umupriest, ni nk'umutambyi w'icyo gihe. Yabaga ari nk'imandwa nkuru, ubwo twavuga nk'ani iwacu mu Rwanda, cyangwa se umuntu usanzwe ubandisha abantu, ibyo bita kubandwa. Bakabanza bagahanahana impano, hakabaho ku exchanging ibintu by'amagift. Kabiri, bakazana intango, n'intango ubanze nta muntu uri bunkosore yanditse, kuko nta sazi baho mu Kinyarwanda. Intango, okay, urakoze. Hari abantu batumva urwo rurimi. Intango ni nk'ikirahure cya wayini cy'uyu munsi, tuvuga ikirahure cya wayini. Mu bantu b'iyi ruguru aha ngaha, umutambyi ikintu yabakoreshaga, nahoze ndeba mu Banyaburayi, yafataga imbugita akayinyuza mu kiganza cya buri umwe muri abo bombi, amaraso yabo akatonyangira muri iyo ntango y'inzoga, ubundi bombi bakanyweraho. Inaha bakebaga munsi y'umukondo, ibyo bita ngo ni uguca kunda. Munsi y'umukondo niho bakebaga amaraso, aho gutonyanga ajya muri iyo ntango, ngo agatonyanga ajya ku kibabi, ubundi mugenzi wawe agakubita ku munwa akagotomera, nawe bikagenda uko, bikaba vice versa nyine. Mukaba mubaye abitwa abanywanyi. Kubera iki? Kuko mwanywanye ubugingo, mwasangiye ubuzima. Aba banywanyi rero, cyangwa se izi nshuti z'amaraso, zabaga zisangiye byose. Aka kantu mano nakamenya, wa muntu yashakaga kunywana nawe arahita byihorera. Kugeza aba bantu basangiraga byose, kugeza nubwo iyo umwe ngo yabaga agiye kwitabaro, mugenzi we yamusigariraga ku rugo akararana n'umugore we, akamukamira inka. Mano uraza kunywana cyangwa aba bantu
bakundanaga urukundo rwatumaga ku rugamba umwe yitangira undi, agakenera gupfa agapfa mu cyimbo cya munywanyi we. Akagumaho, munywanyi we akagumaho. Kubera iki? Kuko kugumaho kwa munywanyi wawe kwabaga ari ukugumya kubaho kwawe. Munyumve neza. Apoza ngo akantu ko gusigara ku rugo ntakumva neza. Nyine mwabaga mwanywanye, noneho wageraga no ku rwego umupfira. Kubera iki? Kuko ni amaraso yawe n'ubuzima bwawe. Gupfa kwawe munywanyi wawe akaguma kubaho niko kugumya kubaho kwawe. Mwaranywanye, mwahanye igihango cy'amaraso, mwabaye abavandimwe b'amaraso. Bivuze iki? Bivuze ko abaguri muri we nawe akaba muri wowe. Iyo watatiraga icyo gihango, abanyarwanda bavugaga ngo iki? Baravuga ngo icyo gihango utatiye kizaguhanangura cyangwa se kizagukenya. Ngayo nguko mu gice cya 17 cy'itangiriro. Freddy jya mu gice cya 17 cy'itangiriro uzane imirongo uko ngenda nyivuga. Ibi bihango bigiye gusobanuka neza, bisobanukire muri Bibiliya. Bigiye gusobanukira muri Bibiliya. Apostle yarangije kubyumva ibintu by'igihango. Itangiriro 17 umurongo wa mbere ngo Aburahamu amaze imyaka 99 avutse, Uwiteka aramubonekera aramubwira ati ni njye Mana ishobora byose, ujye ugendera imbere yanjye kandi utungane rwose. Nanjye ndasezerana isezerano ryanjye nawe, nzakugwiza cyane. Reka ibindi mitaruka tujya ku murongo wa 10 ngo iri ni ryo sezerano ryanjye muzakomeza, riri hagati yanjye namwe n'urubyaro rwawe ruzakurikiraho. Umugabo wese muri mwe azakebwa. Azakebwa. Tuje mu gukebwa, noneho tugiye gukerera. Azakebwa, muzakebwa. Ni ukuvuga ngo ni amaraso 11. Muzakebwa umunwa w'ibyo mwambariye, kizaba ikimenyetso cy'igihango cy'isezerano ryanjye namwe. 12. Umuhungu wese muri mwe uzaba amaze iminsi 8 avutse azakebwa, bigeze igihe by'ingoma zanyu zose. Uzaba avukiye mu rugo rwawe cyangwa utari uwo mu rubyaro rwawe, waguzwe ifeza n'abanyamahanga, uvukira mu rugo rwawe n'uwaguzwe igiciro, bakwiriye gukebwa, kandi isezerano ryanjye rizaba ku mibiri yanyu. Mwumve, isezerano ryanjye rizaba ku mibiri yanyu, ribe isezerano rihoraho. 14. Mwibuke ko iri sezerano ni ryarinda amategeko atakuyeho, kandi umugabo utakebwe umunwa w'icyo yambariye azakurwa mu bwoko bwe. Utakebwe umunwa w'icyo yambariye azakurwa mu bwoko bwe, azaba yishe isezerano ryanjye. Uwo muntu bizamukenya. Garukiraho ngaho. Isezerano Imana asezeranya Aburahamu rero ni igihango cyiswe icy'amaraso. Amaraso y'ubushuti bukomeye cyane. Nicyo cyahesheje Aburahamu kwitwa inshuti y'Imana. Ako kantu k'inshuti y'Imana mukumve nako. Kubera iki? Niwe muntu wenyine rukumbi wiswe inshuti y'Imana mu isezerano rya kera. Ni ukuvuga ngo mu isezerano Imana yasezeranye na Aburahamu niryo ryatumye Abisiraheli bitwa abantu b'isezerano, the covenant people. Abo twahoze twigana ejo murabizi, abantu nandi kwigisha nijoro ibintu bya election na predestination barabyibuka. Imana yategetse Aburahamu gukebwa, arangije ngo akeberwa rimwe n'umuhungu we bitaga Ishimayeli, nabo mu rugo rwe bose. Igihango cy'amaraso kibaho kinyuze mu gukebwa. Kuva ubwo abantu bo mu burasirazuba bose bakajya babona Aburahamu kubera ko yakebwe, bakajya bavuga ngo the friend of God, nguriya yitwa inshuti y'Imana. Nguyu Aburahamu rero turamufite n'uyu munsi. Aburahamu amaze kugirana n'Imana igihango cy'amaraso. Givuze iki? Ngo ni ubudahemuka. Ubudahemuka hagati y'Aburahamu n'Imana. Ubudahemuka bwa Aburahamu bugomba kuba tested kugira ngo haboneke igihamya mu bisekuruza bizakurikiraho cyuko igihango cy'amaraso Aburahamu yagiranye n'Imana binyuze mu gukebwa atari just empty ceremony, ahubwo ko icyo gihango muri cyo harimo gusangira ubuzima bwe n'Imana. Imana igasangira n'umuntu ubuzima. Niyo mpamvu mu itangiriro 22 ntabwo ndi buhasoma, amasaha yagiye, testing yaraje. Umwana wa Aburahamu wo mu zabukuru kari kageze mu myaka bajya bavuga ngo 12-20, ariko iyo uri gusoma neza ubona ko shobora kuba ari hagati ya 18 na 20. Agomba kuza ari proof yuko Imana ifite umunywanyi mwisi. Munega amatwi,
Aburahamu yumvira umunywanyi we, arazinduka afata urugendo. Muri kumva nasimbutse ibintu byinshi cyane. Aragenda yerekeza ahantu bita Moriya. Izo nkuru murazizi, agiye gutamba ibitambo ari kumwe na Isaka. Isaka umwana w'ikinege akunda. Nibuke ko yari afite abana benshi, ariko Imana imubwira ngo fata umwana wawe w'ikinege ukunda. Umwana w'ikinege amutwaranye n'inkwi, amutwaranye n'umuriro, amutwaranye n'imbugita. Ariko omareko satariya, ibyo byose yabitwaranye no kwizera mu mutima adashidikanya ko uko byagenda kose ku musozi w'Uwiteka Imana izishakira, izibonera igitambo. Mu gitabo cy'Abaheburayo baravuga ngo yibwiraga mu mutima we yuko Imana ibasha ndetse no kuzura abapfuye, ngo nicyo cyatumye amugarurirwa nk'uzutse. Tangiro 15:6 ngo yizera Uwiteka abimuhanirizwa no gukiranuka. Aburahamu yizera Uwiteka bimuhanirizwa no gukiranuka. Yizera ni ijambo ry'Igiheburayo ryitwa himimu. Himimu ni ijambo iryo risobanuye ngo yizera. Ni ijambo ryerekana icyo Aburahamu yakoze. Rero kwari cyari iki? Icyo Aburahamu yakoze yizera Imana cyari ukwiha Imana, cyari ukwiha undi. Munyumve neza, Aburahamu yihaye Imana. Kwiha Imana ni iki? Kwiha Imana ni ukwibona imbere yayo ko ubuzima bwawe ntacyo ari bwo, ntacyo buri bwo, ubuzima bwawe ntacyo buvuze, ahubwo ukemera ubwayo, ukemera ubuzima bw'Imana. Ibyo nibyo bita kwizera himimu. Imana iravuga ngo Aburahamu ndamubonye yanze ubuzima bwe, abona ko ubwanjye ari bwo bw'igiciro kuri we. Yabonye ko Kristo ari we bugingo bwe, amurutisha kumara imyaka ye y'ubuzima bwe muri Kigali, yinezeza yishimira ibinezeza by'iyi si. Nanjye rero bimuhwanirije no gukiranuka. Imana ishimwe cyane. Agakiza ni iki rero? Agakiza si uguha ubuzima bwawe Imana, ahubwo ni ukububona ukabubonera imbere yayo nk'ubutariho, kuko bwarapfuye, nta kimana yabumaza. Ukizera Kristo, ukakira ubw'Imana buzima. Ako kantu ndagasubiramo. Ntago mwabyumva neza mutaramenya uyu muco w'umugabo wo mu burasirazuba bw'isi uko atekereza. This Oriental father, uyu muntu bita Aburahamu, umuhungu we umurutira ubuzima bwe bwose. Reka mbabwire, iyo umugabo wo mu burasirazuba nk'ariya kwa Aburahamu apfuye ashaje adafite umuhungu, ni ibibazo bikomeye cyane, biba ari ibintu biteye ubwoba mu muryango. Ni igisebo ku muryango we wavukamo n'uw'abagore yarongoye ashaka ku muhungu. Kuri Aburahamu rero, iyo Imana imubwira ati itange, ikubita imbugita unyihe uyishyire mu ijosi ritakare, hariya byari byoroheje kuri we. Ariko kumubwira ngo atange umuhungu we rukumbi, umuhungu w'isezerano, yabyaye ashaje, nta byiringiro asigaranye namba byo kuzongera kubona uwundi ukundi. Umva n'indi story wenda nazagarukaho ubutaha. Isaka yari ubuzima bwa Aburahamu agiye gutanga, butazagaruka, butazongera kubaho, ubuzima butazibukwa mu isi y'abazima. Aburahamu we uri inshuti y'Imana kwe. Ibyo yakoze rero byari iki? Byari ikimenyetso cy'uko umuntu wese ushaka kuba inshuti y'Imana, turi kumwe na none, umuntu wese ushaka kuba inshuti y'Imana mu isezerano ry'amaraso, mu isezerano rishya, mu gihango cy'amaraso y'Imana, agomba kubanza akiyanga, akanga ubugingo bwe, agahitamo ubwa Kristo. Haleluya! Agahitamo ubwa Kristo, kuko ubwa Kristo nibwo buzima. Ibi bintu byitwa kwizera. Ni ukwakira ubuzima bushya, ubwa kera bugapfana n'umuntu wa kera. Aburahamu rero ajyana ubuzima bwe, ajyana Isaka warahezagiwe aposto. Wadusobanuriye ukuntu Isaka mu mwanya umwe yarepresentingaga twebwe, mu wundi akarepresenta Kristo. Kubera iki? Kuko ibya Isaka byari shadow. Aburahamu aragenda ajyana na Isaka yubaka igicaniro, aravuga ngo ubuzima bwanjye nta mumaro. Ayi wowe, aravuga ngo kubaho kwanjye ntako kuvuze. Aravuga ngo ubuzima bwanjye bwarapfuye, Imana yakoranye igihango nanjye
ngiye kuyihereza ubwanjye. Azamura imbugita, azamuye imbugita iri mu kiganza. Itangiriro 22 ku murongo wa 11, bahashyireho n'uwa 12 n'uwa 13. Imana ishimwe cyane. Marayika w'Uwiteka ngo amuhamagara ari mu ijuru, aramubwira ngo Aburahamu we, haritaba ati karame. Haleluya, ndafashije. Harabosha karimariko zatayile moria. Ngo Imana iramubwira ati ntukoze ukuboko kuri uwo muhungu, ntugire icyo umutwara, kuko ubumenye yuko wubaha Imana. Ngo kuko utanyimye umwana wawe w'ikinege. Kubera iki? Ntabwo wanyimye ubuzima bwawe. Hanyuma rero muri kuzamuka hano wahoze umubwira ko Imana iri bwishakira igitambo. None rero inyuma yawe gatoya arahindukira, areba kuri Gologota 22 ku murongo wa 13, ngo yubura amaso arareba, abona inyuma ye, abona imfizi y'intama, lezota rimozokotaine, ngo amahembe yayo yarafashwe mu gihuru. Ngo Aburahamu aragenda yenda iyo ntama, ayitambaho igitambo cyoswa mu cyimbo cy'umuhungu we. Mu cyimbo cy'Aburahamu Yesu arapfuye, mu cyimbo cy'Aburahamu habonetse igitambo. Lezakorima ramandege boshi ya lamoria. Nagira ngo babwire ngo mukunywana muri cya gihango cy'amaraso, inshuti ikunda indi cyane igomba kuyipfira ku rugamba kugira ngo indi beho. Yohana 5:15, Yohana 5:15, Yesu arababwira ngo sinkibita abagaragu. Imana ishimwe cyane ngo kuko umugaragu atazi ibyo shebuja akora, ngo ahubwo mbise inshuti. Imana ishimwe. Guhera uyu munsi mumenye ibyo nahisemo, ko ari ukubapfira mbise inshuti. Muri inshuti zanjye ku murongo wa 13 aravuga ngo ntawe ufite urukundo ruruta rw'umuntu upfira inshuti ze. Aravuga ngo ntawe ufite urukundo ruruta rw'umuntu upfira inshuti ze. Ufite urukundo rwinshi apfira mugenzi we. Aravuga ngo ku murongo wa 14 ngo muri inshuti zanjye nimukora ibyo mbategeka. Ibyo mbategeka ndabategeka kimwe gusa, nimukore nka Aburahamu. Haleluya. Nimwemere ko ari njye ubakunda, mwemere ko muri iki gihango, mwemere ko ubuzima bwanyu atari bwo bufite agaciro, ahubwo mwakira ubwanjye. Yohana 11:50, Yohana 11:50. Kayafa umutambyi mukuru aravuga ngo mbese nimutekereza yuko ari byiza ku bwacu ko umuntu umwe yapfira abantu kuruta ku bwoko bwose bwarimbuka? Ngibyo yabivugiye ngo ntiyabivuze kubwe, ngo ahubwo kuko yari umutambyi mukuru muri uwo mwaka, ngo yahanuye yuko Yesu yenda gupfira ubwo bwoko 52. Ngo ariko si ubwo bwonyine, ngo ahubwo ni ukugira ngo abana b'Imana batatanye bateranirizwe hamwe. Imana ishimwe cyane. Pawulo yarabivuze mu Baroma 7, Abaroma 5 umurongo wa 7 n'uwa 8. Aravuga ngo birakomeye kugira ngo umuntu apfire umukiranutsi, ntaswe umunyabyaha, ngo icyakora ahari byashoboka ko umuntu yatinyuka gupfira umunyangeso nziza. Ngo ariko Imana, haleluya, ngo yerekanye urukundo rwayo dukunda ubwo Kristo yadupfiraga tukiri abanyabyaha. Barezeteli yakari ya mandrezetaine. Itangiriro 22 ku murongo wa 14, ngo Aburahamu hahandi twari turi, ngo yitaho hantu ngo ni Jehova Yire, ngo nkuko bavugana bugingo n'ubu bati ku musozi w'Uwiteka kizabonwa. Umusozi. Kera nagiraga ijambo ryitwa umusozi, ariko sinari nsobanukiwe umusozi wari. Umusozi, ku musozi w'Uwiteka kizabonwa. Umusozi w'Uwiteka ni mu isezerano ry'Uwiteka. Kuko imisozi igereranwa n'amasezerano. Hari umusozi wa Sinayi ugereranwa n'isezerano ry'amategeko, hakaba n'umusozi wa Siyoni, haleluya, ugereranwa n'isezerano rya Kristo ribonerwa mu maraso ye. Ngo ku musozi w'Uwiteka kizabonwa. Barazakariya mandrezetaine. Ku musozi w'Uwiteka, muri covenant y'Uwiteka, mu gihango cy'Uwiteka, Imana yifitiye igitambo. Haleluya. Imana yifitiye Kristo. Kristo ari ready yo kunywana nawe. Dore uko ugiye kubikora Aburahamu we. 22:15, ngo marayika w'Uwiteka arongera ahamagara Aburahamu ari mu ijuru, aramubwira ati ndirahiriye ni ku Uwiteka avuga, by myself I sworn. Ijambo ryamfashije amarira aragwa.
Uwiteka haleluya nta kindi kintu ashobora kwirahira usibye ubwe. Hari ikintu mutari muzi mu muco w'abantu bo mu burengera bwo mu burasirazuba bw'isi, iyo umuntu avuze ngo ndirahiriye aba avuze iki? Aravuze ngo icyo ndahiriye aka kanya nintica nzaba imbata yawe. Munyumve neza, iyo mu burasirazuba bw'isi umuntu avuze ngo I swear by myself, ngo ndirahiriye akirahira ubwe, abavuze ngo icyo ndahiye nintica nzaba imbata yawe, nzabe umugaragu wawe Uwiteka. If I fail, I put myself in bondage to you. Ibintu Imana ibwiye umuntu. Imana ikoranye igihango n'umuntu. Imana iranywanye, irarahiye yihaye umuntu, iramubwiye ngo sinzica isezerano ryanjye nawe. Iramubwiye ngo nguhaye amaraso yanjye, nguhaye ubugingo bwanjye, n'ikimenyimenyi nge ndakwihaye, nzaba muri wowe, nzajya nshigikira isezerano ryanjye, isezerano ngiranye nawe mwana wanjye nzarishyigikira mpaka. Mu Baheburayo 2:14 aravuga ngo nk'uko abana rezekele mori ya kari ya mandu, ngo nk'uko abana bahuje umubiri n'amaraso, wo bareze pori marabarabo shatari ya Maria, ngo nk'uko abavandimwe b'abanywanyi bahuje amaraso, nk'uko aba brothers bahuje ubugingo, ngo niko nawe ubwe yabihuje nabo. Etreze koli maraza tari ya mandreze taine. Muri kubona Imana ihuza ubugingo natwe uyu munsi, nagira ngo gutangarize yuko wahuje ubuzima bwawe n'Imana. Bareze telebori ya klari ya Maria bosaine, uri umwe nayo, wakiriye ubumuntu, wakiriye ubumana. Imana ishimwe cyane, yakiriye kuba umuntu bwawe, nayo iguhereza kuba umana bwayo. Yatwaye urupfu rwawe, urangije wakira kudapfa. Urupfu ntabwo rukiguteye ubwoba, wavuye muri rwo, uri mu buzima. Adamu wa kera yakuweho, uyu munsi uri icyaremwe gishya muri yo, yasangiye kamere yayo nawe, yinjiye mu isi yawe kugira ngo winjire mu muryango wayo. Yahindutse umwana w'umuntu kugira ngo uhinduke umwana w'Imana. Ntabwo yakupfiriye gusa, ahubwo yapfanye nawe. Ntabwo yakuzukiye gusa, ahubwo yazutse nawe, yakuzukanye nawe. Imana yazukanye nawe, ntabwo yagupfiriye gusa, ahubwo yapfanye nawe. Imana ishimwe cyane. Ndafashijwe lema raza tari ya Maria bo, mwarazukanye, mwasangiye byose, mwasangiye ubuzima, mwasangiye urupfu rwe, musangira no kuzuka kwe. Urupfu rwe niko rwawe, kuzuka kwe niko kwawe, ubuzima bwe niko bwawe. Yarangije urubanza rw'ibyaha, yakuyeho iteka wari waraciriwe, yakuyeho urwandiko rw'imihango rwakuregaga. God defeated and condemned buri kintu cyose. Imana yaragikoze, yasenye icyo Satani yakoreshaga ngo arwanye umuntu. Imana yagisenyeye mu mubiri wa Kristo Yesu, kandi muri uwo mubiri niho uri. Imana ishimwe cyane. Manda bo shakara bayabo, ndagira ngo userebure iki kintu. Wahujwe n'Imana, wanywanye nayo byiteka, wakiriye ubuzima bwayo, ubugingo bwayo buri muri wowe. Ndagira ngo ahantu uri ufungure mikrofone, uyishimire, uyibwire ngo iri ni ryo sezerano, nuko wavanze nanjye umubiri n'amaraso byawe bikaba biri muri njyewe. Imana ishimwe. Remo nikaya baba labrasa karamarikozi yataria. Imana ishimwe cyane. Ando soto goshi karabaria boria. Yahindutse umuntu kugira ngo mpinduke umwana wayo. Imana ishimwe yakwaye umuntu kugira ngo impereze umwana.
yatwaye umwijima wanjye yikorera ku musaraba kundereza umucyo, yatwaye ibyaha byanjye kugira ngo intereze gukiranuka, yatwaye icyaha cyanjye irinda icyaha kugira ngo mbe gukiranuka kwayo. ngo niko twabaye abapatekasi ba divine natures, yatwaye ubuzima bupfa kugira ngo iduhereze ubuzima budapfa. uko niko yabanye natwe, yasangiye natwe igihango cy'amaraso, yavanze amaraso yayo natwe kugira ngo duhinduke umuntu umwe muri Kristo Yesu. Imana ishimwe. Ndagira ngo mbasabe muri comment mushyiremo nimero z'abantu nka 2 bari mu Rwanda kugira ngo umuntu w'umushyitsi cyangwa se umuntu udukurikiranye kuri YouTube wakiriye ubu buzima, wakiriye uku kunywana na Kristo, wakiriye iki gihango kibonerwa mu maraso ye, azatujoining ahamagara abo bantu avuge ngo nanjye nakiriye buriya buzima, nari mfite ubuzima bupfuye ariko nakiriye ubuzima bwa Kristo, nanywanye na Kristo urya munsi, ndashaka kujya mbana namwe mukanyigisha iby'ubu buzima bushya buri muri Kristo Yesu. Imana ishimwe cyane. Yego ya Yesu urakoze cyane. Maroso tabeniko riamandre zetaine. Imana ishimwe. Hallelujah, hallelujah. Glory, glory, glory to God. Hallelujah. Ndagira ngo mufungure mikrofone dushime Imana tuyibwire ngo hallelujah. Warakoze kutwiha, warakoze kuduha ubuzima, warakoze kuduha ubugingo, warakoze gukorana isezerano natwe, warakoze kuduha ubuzima bwawe ugatwara gupfa kwacu, warakoze Kristo maramandegebori ya Kristo zetai. Imana ishimwe cyane. Ntabwo nkibita abagaragu ahubwo mbita inshuti. Imana ishimwe cyane. Itwita inshuti nk'uko Aburahamu ari inshuti yayo. Imana ishimwe cyane. Aburahamu yanze ubuzima bwe yakira ubw'Imana. Nanjye ubuzima bwanjye narabwanze, nanga guhora nishimira ibinezeza by'iyi si, ndavuga ngo ubuzima bwanjye nta mumaro bufite, nakira ubuzima bw'Imana. Umuntu wese utwumva aho yaba aherereye hose, guhera uyu munsi wakire ubuzima bw'Imana mu buzima bwawe, wakira ubuzima bw'Imana buhinduka ubwawe, wakira amaraso ya Kristo atembere mu buzima bwawe, wakira ubuzima bwa Kristo umuhuza, wakira igitambo kiruta ibindi. Yaravuze ngo niwe muhuza w'abantu n'Imana, abahuza iyo abahaye amaraso ye. Akira amaraso ye, akira kwizera, akira ibya Kristo n'izina rya Yesu Kristo. Hallelujah. Imana ishimwe cyane. Brother Honore wakoze. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory, glory to God. Dusabire umugisha twese umukozi wayo umwana w'Imana umaze kutugezaho ubutumwa bwiza, atwibukije yuko twahujwe n'amaraso ya Yesu Kristo, turi umwe nawe. Ni byinshi cyane twize, ndakeka buri wese yagiye agiramo icyafata. Hallelujah. Dukomeze tube abana b'Imana, ntitwiyumve nk'aho turi abakozi cyangwa abandi bantu runaka ku Mana, ahubwo turi abana b'Imana muri Yesu Kristo. Imana iduhereze umugisha twese tumaze kumva iri jambo. Reka tugiye mu kanya ko kumva amashimwe y'abantu. Agira ngo abantu bafite amashimwe bashyireho ibiganza byabo.